M23 iti niba ngombwa tuzarwana mpaka kugera i Kinshasa. Ibi byatangajwe n'umuyobozi wa M23. Naho uwo twakita Tshisekedi, perezida wa Kongo, ati basore buri wese wumva ko yarwanira igihugu cye naze yambara ajye ku rugamba. Iyi ntambara ese imeze ite? Reka turebere hamwe bimwe mu byaranze inama y'ejo yabereye hano i Goma. Ni inama yateguwe na M23 cyangwa se uyite M23, bitumiramo abanyamakuru kugira ngo isobanurire buri umwe wese ikibazo yibazaga. Abantu benshi nakomeje kwibaza ati se nyuma y'uko M23 ifashe kano gace ka Goma biraza kugenda bite? Irakavamo gutyo cyangwa se iraza kuba yakagumamo? Hari bimwe leta ya Amerika yaje kuba yatangaza isaba M23 kuva muri tuno duce yagiye ifata hano muri Goma. Ese M23 yabashubije iki? Yashubije ikibazo abantu benshi bakomezaga kwibaza hano ku isi hose, aho leta ya Kongo cyangwa se DRC Kongo ihamya neza ko M23 ari umutwe ufashwa n'u Rwanda. Ese M23 ibi yabivuzeho iki? Mbahaye ikaze mu kiganiro. Niba ari ubwa mbere ugeze hano, nta kintu usabwa no gukanda subscribe kugira ngo ibiganiro nk'ibi bitazajya bigucika. Reka twinjire mu nama yabaye ku munsi w'ejo, yaranzwe n'udushya tugiye dutandukanye. Ubwo bahaga ijambo perezida w'u Burundi Manuel, byaje kurangira batabashije kuba bahuza cyangwa se batabashije kuba baganira bitewe nuko haje kubamo icyo bita power network cyangwa se network nkeya. Abantu bari kwibaza ese ni gute perezida abura megabyte cyangwa se abura network? Ese we mu rugo nta network zihari? Ubwo bamuhamagaraga ngo bagire icyo bamubaza, byaje kurangira batabashije kuba bahuza. Ibi reka tubisimbuke, bizasobanurwa na Manuel cyangwa se na perezida w'u Burundi. Ni uzatanga impamvu yatumye ibi byose biba. Niba byari mega cyangwa se byari network bisanzwe, niba byari n'ikirere nabyo tuzabimenya. Ahubwo reka twinjire mu nama uko yaje kuba yagenda. Umunyamakuru yarahagurutse abaza umwe mu bari bahagarariye M23, arababaza ati ese muraza kuba mwava muri kano gace murimo cyangwa se ka Goma? Muraza kuva muri Goma cyangwa muraza kuguma hano? Umukuru wa M23 yarashubije ati aha ntabwo twahava, ni iwacu, nta handi dufiteho kujya. Muradukura hano tujye hehe? Kugira ngo tuze hano, izi ntambara zatangiwe na leta, byatangiwe n'ivangura leta yadukoreraga. Niyo mpamvu twaje kuba twakisanga hano, twisanga muri iyi ntambara, kandi ntabwo dufite gahunda yo kuba twashyira intwaro hasi gutyo. Niba ngombwa tuzarwana mpaka tugeze ni Kinshasa. Yakomeje asobanura ko kuva na mbere hose leta cyangwa se leta ya Kongo yabakoreraga ivangura, ikavuga ko atari abakongomani cyangwa se atari abaturage ba Kongo, aho kubona amazi, umuriro, ibiryo byabaga bigoranye. Ati ntabwo dushobora kuva muri kano gace, turavamo tujye. Ibi byaje gutuma bakomeza kumubaza bati se bamwe mu baturage bari batuye muri kano gace babashije kuba bahungira mu bihugu duturanye cyangwa se mu bihugu muhana imbibi no mu tundi duce mu ntara za kino gihugu, mwababwira iki? Umuyobozi wa M23 yaramubwiye ati twebwe twashyizeho umucyo ndetse twashyizeho n'uburyo bashobora kwifashisha kugira ngo babe bagera muri Goma. Buri muturage wese wahungiye mu kandi gace utari muri Goma kandi ariko ariho aturuka, buri mukongomani wese akwiye gusubira kugaruka. Umutekano ni wose, amahoro aradendeje, kandi turabizeza umutekano uhoraho. Yakomeje abwira ikinyamakuru ati twafunguye n'amashuri
abanyeshuri baraza gusubira ku mashuri vuba aha ngaha, kandi umuriro, amazi, ibyo byose biraza kuhagera vuba mu masaha atarenze 28. Mu masaha 28 hafi aho ngaho byose biraba byakemutse. Amazi n'umuriro biraza kugaragara hano muri Goma. Turakora ibishoboka byose umuturage abone buri kimwe cyose akeneye, ndetse dushyiraho n'umucyo. Buri muturage wese asubire mu byo yakoraga kugira ngo ubuzima bukomeze. Umunyamakuru yahagurutse aramubaza ati, ko hari ibyo leta ya Amerika yaje kuba yatangaza bivuga ko mugomba kuva muri kano gace, byo murabitekerezaho iki cyangwa se n'iki mwabasubiza? Yavuze ati, ndavuga umwe wari uhagarariye M23 yakomeje asubiza agira ati, aha turi ntabwo turi muri leta ya Amerika, hano turi ni muri Kongo kandi ni iwacu. We uwamubwira ngo ave hari yari ari kumutoteza yahava akajya he? Aha turi ni iwacu, ntabwo twava mu rugo. None ko batubwira ngo tuve muri Goma cyangwa se muri kano gace twafashe, nituvamo turajya he? Turajya Kinshasa? Turajya he handi? Iwacu ni hano Masisi, hano Goma, Ngoma, nani Goma, aha ni iwacu mu rugo. Bityo ntabwo duteze kuhava, nibiba ngombwa tuzubura intwaro turwane mpaka tugumye hano. Bivuze ko nta gahunda yo kuva muri kano gace. Inama y'ejo yari itangaje. Uyu muyobozi ni byinshi yakomeza asobanura. Yaravuze ati, leta ya Kongo n'ubundi hano ituyoborana igitugu. Turamutse tubaye turi hano tugatanga umutekano ku baturage bahari, ntacyo twadukoze kibi. Kandi buri muturage wese wo muri kano gace yumva atekanye, atunganirwe, akora buri kimwe cyose yifuza, kubera yuko umutekano ni wose. Nakwibutsa yuko M23 kuri iyi nshuro yamaje kuba yafata Goma byeruye, kubera yuko n'itangazamakuru niyo yariteguye, inama niyo yayiteguye. Abaturage batangiye gusubira iwabo mu ngo, ndetse basuye no mu mirimo yabo isanzwe bakoraga yabafashaga kubaho umunsi ku munsi. M23 urebye abaturage bo muri kano gace ntago bayanga, ndetse nta mwuka mubi uri hagati yabo nayo. Hari uwahagurutse umwe mu banyamakuru bari aho aramubaza ati, se ku kibazo cyo kuba mufashwa n'u Rwanda byo murabivugaho iki? Arangije yarabashubije ati, aha ngaha turi n'igisekuruza cyacu niho cyatuye, aha niho basogokuru na basogokuruza babarizwaga. None se nukura ugakurira ahantu bavuga igifaransa, uri umunyarwanda cyangwa se uri umukongomani, ibi bizaguha uburenganzira bwo kuba uri umunyarwanda kandi aho wavukiye atari mu Rwanda? Cyangwa se bizaguha uburenganzira bwo kuba umufaransa kandi waravukiye mu Rwanda? Ati, twakuze dusanga ba papa ba mama bacu ndetse n'ibisekuruza byacu bikoresha ikinyarwanda. Harimo abavuga ikinyarwanda ariko ntabwo turi abanyarwanda. Ati, twebwe n'ubundi aha ni iwacu, byo kuba tuvuga ikinyarwanda cyangwa se harimo abavuga ikinyarwanda ntaho bihuriye no kuba tutari abakongomani. Bamwe muri twe no mu Rwanda ntituhazi, aha ni iwacu. Namwe murabizi, agace ukuriyemo cyangwa se uvukiyemo ushobora kuvukira ahantu ababyeyi bawe bakunda kwikoreshereza icyongereza cyane bikarangira umenye icyongereza. Ese uramutse ukuze uvuga icyongereza uri hano mu Rwanda, byaguhereza uburenganzira bwo kuba umunyamerika cyangwa se byo kuba umwongereza? Ati, kuba tuvuga ikinyarwanda cyangwa se harimo abavuga ikinyarwanda, dore ko twese tutavuga ikinyarwanda, ntabwo turi abanyarwanda. Kandi nta bufasha duhabwa na leta y'u Rwanda. Ibi tubikora ukwacu ndetse uko twabiteguye. Ntabwo dufite gahunda yo kuva hano, nicyo kintu twabamenyesha.
niho iri jambo ryaturutse avuga ati twe tuzakomeza turwane mpaka tugeze n'i Kinshasa. Ngayo nguko yatanze umucyo ku bantu bibwiraga yuko afashwa n'u Rwanda. Iyi nama yarangiye hafatiwemo imyanzuro yuko nta muturage uzongera kubabara cyangwa se ngo agire icyo abura, umwe mu baturage batuye hano muri Goma, kuko bafite umutekano kandi buri kimwe cyose kizabageraho igihe. Ngayo nguko nuko inama yagenze. Niba ubwa mbere ugeze hano, nta kintu usabwa no gukanda subscribe kugira ngo amakuru nk'atazajya gucika. Engineer Kedrick, naho ikiganiro cyo nisobanukirwa, tuze gukomeza mu bindi biganiro. Ndabakunda cyane. Ciao ciao.